Imana ijya kwandikaho ijambo riratubwira mu buhanuzi ngo imitima yanyu, Imana izafata amategeko yayo iyandike mu mitima yacu. Ibyo yarabikoze, haleluya, yarabikoze. Yafashe amategeko iyandika mu mutima wawe. Nibyo bisate twagereranya uyu munsi. Aramubwira ngo ufate ibisate, nanjye ndandikaho amagambo, ndandikaho amategeko ameze nka ya yandi. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Nshuti zanjye, muraho neza, muguwe neza, amahoro y'Imana abane namwe. Ndagarutse ngo tuganire ijambo ry'Imana. Munyemerere duce bugufi, tubanze dusenge Imana kugira ngo Imana ibane natwe, twumve ijambo ryayo. Nyagasani Imana yacu, ndagushimye, ndaguhimbaje, gushimiye ko uri uwera, urahambaye, urahambaye. Ingoma yawe niyamamare, ubwami bwawe nibwamamare. Nje kuri iyi kamera kugira ngo unkoreshe nk'igikoresho, uvugire muri njye. Njye ntacyo nabona navuga, ariko wowe ufite icyo uvuga. Uri uwera kandi urakomeye. Ngwino uvugire muri twe kugira ngo umuntu wese uzumva iki cyigisho, Umwuka Wera asobanura ibyanditswe kandi kizamugirira umumaro. Duhagaritse imbaraga z'umwijima zirwanya ijambo, zikura ijambo mu mitima. Ndasenze ngo Umwuka Wera amanukire ku bana natwe. Ngaho dukomereza amaboko ba muri iki cyigisho, umuntu wese afashwe n'ijambo ryawe. Tubisabye Imana dushima, twizeye, mu izina rya Yesu, amen. Inshuti zanjye, mugubwe neza. Abatari bamenya, nubwo hari benshi bamaze kumenya, nitwa Musabimana Fortune, ndi umudamu ushima Imana, ndakijijwe kandi ndabakunda. Ndabakunda inshuti zanjye, abagiye banshyigikira bakumva ijambo ry'Imana kuri channel M.Fortune, mwese ndabayambiye, mugubwe neza. Rero tugiye gukomeza twumva ijambo Uwiteka yashyize ku mutima wanjye uyu munsi. Ni ijambo rikomeye rifite intego ivuga ngo nimugarure ibihe byanyu bya mbere, mwongere kumera nk'uko mwari muri mugihamagarwa. Uko wahamagawe, ongera usubire ku isoko, ugarure ibihe byawe bya mbere. Amen. Nimugarure ibihe byanyu bya mbere, nka bya bindi wari ufite ugihamagarwa, nka bya bindi nari mfite ngihamagarwa. Reka dusome ijambo ry'Imana mu Kuva igice cya 34, turahera ku murongo wacyo wa mbere, hanyuma tugeze ku murongo wa gatandatu, hanyuma twumve ijambo ry'Imana. Haranditse ngo Uwiteka aha Mose ibindi bisate by'amabuye biriho amategeko. Uwiteka abwira Mose ati wibarize ibisate by'amabuye bibiri bisa n'ibya mbere, nanjye ndandika kuri ibyo bisate amagambo yari ku bya mbere wamennye. Ejo mu gitondo uzabe witeguye, uzamuke umusozi wa Sinayi mu gitondo, umpagarare imbere ku mutwe wawo. Ntihazagire uwo muzamukana, ntihazaboneke umuntu kuri uwo musozi wose, imikumbi n'amashyo bye kurisha imbere yawo. Mose abaza ibisate by'amabuye bibiri bisa n'ibya mbere, azinduka kare mu gitondo, azamuka umusozi wa Sinayi uko Uwiteka yamutegetse, afashe mu maboko bya bisate by'amabuye byombi. Uwiteka amanukira muri cya gicu, ahagararana nawe, yivuga mu izina ko ari Uwiteka. Uwiteka anyura imbere ye, arivuga ati Uwiteka, Uwiteka, Imana y'ibambe n'imbabazi, itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi. Amena, haleluya. Reka dusimbuke tujye ku murongo wa 11. Aramubwira ngo ujye witondera icyo ngutegeka uyu munsi. Dore nzirukana Abamoni n'Abanyakanani n'Abahiti n'Abaferizi n'Abahivu n'Abayebusi bahunge. Wirinde, umurongo wa 12, wirinde ntuzasezerane isezerano na bene igihugu ujyamo, rye kuba umutego hagati muri mwe. Ahubwo muzasenye ibicaniro byaho, mutembagaze inkike z'amabuye bubatse, muteme. Mutsinde ibishushanyo bya Shera babaje, kuko udakwiriye kugira indi mana yose usenga, kuko Uwiteka witwa ufuha ari Imana ifuha. Mumvugire ngo amena. Haleluya, haleluya! Imana ishimwe. Nzanye ijambo riryoshye, ijambo rikomeye cyane, rikubwira ngo uko Imana yaguhamagaye wongere ugerageze uze kuba ariko wongera kuba uri, urebe niba ariko uri. Imana ishimwe. Imana yatoranije Mose, imuha amategeko, iramubwira ngo aya mategeko niyo uzayoboza ubwoko bwanjye. Ariko murabizi uburyo basuzuguye Imana. Umunsi umwe amanutse ku musozi avuye gusenga, aje asanga babaje ibigirwamana, barimo barasenga ibigirwamana, barimo barasambana. Nuko uburakari bubamufata, ibisate by'amabuye byari byanditseho amategeko 10 y'Imana, hanyuma bikwita hasi birashwanyuka. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. Kubera uburakari yarahageze asanga biyononye, bakoze ibizira, ndetse n'Imana byarayibabaje kugeza ku rwego yafashe umwanzuro wo kuvuga ngo ibakureho, yongere ireme ubundi bwoko. Imana yahise inabibwira Mose, avuga ati nyihorera ngewe mbarimbure mbakureho. Ariko kuko Mose Imana imuhamagara, yamuhamagaye afite umutima w'imbabazi, wo gukunda abayoboye, wo gukunda ababwiriza. Hanyuma abwira Imana ati bazaguseka, bazaguseka ko ubu bwoko utabashije kubugeza aho wagombaga kubugeza. Imana buriya nayo irabyumva, iratwumva iyo tuyisabye, irabyumva. Ese ibwira Mose ati cyakoze icyo nsabye ndagikora, ariko aba bantu bambabaje ntabwo bazagerayo, hazagerayo abana babo. Ni uko Imana yafashe umwanzuro. Ariko muri iki gihe Imana yitegereza Mose, ibona koko ko ibisate by'amabuye byacwanyaguritse, ariko irongera imugarukaho kandi. Haleluya! Nawe Imana yongera ikugarukaho, Imana yongera ikugarukaho, igira ibyo ihindura. Irangije imugarutseho, imusuye, iramubwira ngo ngera ufate ibisate by'amabuye, hanyuma ibyo bisate bibiri by'amabuye ubizane imbere yanjye, nanjye ndandikaho amategeko, kandi ayo mategeko ndibushyireho, ibyo bisate biraza kuba bimeze nk'ibya mbere. Haleluya! Bya bindi bya mbere wagize gute? Wamenye. Ntabwo Imana yazanye ibindi bisa ukundi, ahubwo yaramubwiye ngo genda uzane ibisate nandikeho. Haleluya! Imana iragusaba ko uzana ibisate, Imana ikandikaho. Ese ibisate twavuga ibiki? Ibisate Imana ijya kwandikaho, ijambo riratubwira mu buhanuzi ngo imitima yanyu, Imana izafata amategeko yayo iyandike mu mitima yacu. Ibyo yarabikoze. Haleluya! Yarabikoze, yafashe amategeko iyandika mu mutima wawe. Nibyo bisate twagereranya uyu munsi. Aramubwira ngo ufate ibisate, nanjye ndandikaho amagambo, ndandikaho amategeko ameze nka ya yandi, biraza kuba bisa. Haleluya! Nagira ngo mbabwire abakozi b'Imana, agakiza twahagurukanye, agakiza twahagurukanye dufite umuriro, tubwiriza ko Yesu aje, twumva tugomba kwirinda icyaha n'igisa nacyo. Ndashaka ko mugasubiramo, ibisate bisa n'ibya mbere. Haleluya! Gusenga bisa n'ibya mbere, kuririmba bisa n'ibya mbere, guhanura bisa nk'ibya mbere. Mwikwiganana uko waririmbaga ukuzura umwuka, yongera ugaruke muri uwo mwuka. Amen, amen! Haleluya, haleluya! Haleluya! Abakozi b'Imana, urabyibuka yawe wararirimbaga ukumva umwuka w'Imana arakuzura, ariko ahubwo aho kugira ngo wuzure umwuka, urimo urikamira amajwi, ukikamira ngo urebe ko byibuze ngo abantu bakumva ko wayayunguruye, ukirengagiza wa muhamagaro wari urimo uririmba, abantu bagapfukama bagasaba Imana imbabazi uri kuririmba. Mugarure ibisate Imana yandikaho. Ibisate Imana iri guhamagaza uyu munsi ni imitima yacu. Zana umutima wawe, Imana yongere yandikeho. Haleluya! Imana ibwira Mose ngo zana ibisate bisa n'ibya mbere. Haleluya! Ntabwo ari ibindi bitandukanye. Imana yashaka kugarura ubuhamya nk'ubwa mbere, kuko abantu tujya tuvuga ngo kera, kera twakizwaga gutya, kera twabi. Ibya kera ntabwo bizibukwa. Iby'uyu munsi, ibigezweho uyu munsi, nibyo Imana iri guha agaciro. Haleluya! Ibyo uzakora nyuma bizahesha agaciro ibyo wakoze mbere. Mu nterere haleluya, haleluya!. Imana ishimwe. Imana irangije iramubwira ngo ndashaka ko ushyirira abantu amategeko, ushyirira abantu iri jambo. Irangije rero ngo uzamuke umusozi, ariko wirinde ntihagire abantu muzana, inka ze kuhaza, amatungo ye kuhaza. Ibyo bishatse kuvuga iki, inshuti yanjye? Imana iragukeneye ngo mwihererane mwenyine. Amen. Imana iragukeneye muri bya bihe wenyine ngo mwivuganire, umenye icyo ikubwira, umenye icyo irimo ivuga. Iramubwira ngo uzamuke umusozi, ibintu byose byigireyo, kuko Imana irahambaye, Imana irera, Imana imanuka yivuga mu izina. Haleluya. Umurongo wa 6 dusomye ngo Uwiteka anyura imbere ye, arivuga ati Uwiteka. Nimumvugire ngo amena. Imana irivuga ati Uwiteka, irongera isubiramo ngo Uwiteka. Imana ishimwe. Ngo Imana y'ibambe n'imbabazi, itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi. Amen. Uzi iryo jambo ntabwo ari Mose warivuze, ahubwo ni Imana. Imana yamanutse ivuga ngo Uwiteka. Ariko iryo jambo murariha imbaraga. Yamanutse ivuga ngo Uwiteka, Uwiteka, Imana y'ibambe, Imana y'imbabazi, ifite imbabazi. Ntabwo ari ibyo tuyitirira, irivuga, irahambaye. Haleluya. Iragutegereze ngo uzane ibyo bisate, umutima wawe ni ibyo bisate, kandi umutima wawe ufite ibintu byinshi ukeneye kwera, ukeneye gutungana. Imana yashaka kwandikaho, irandikaho iki? Iravugururana isezerano nawe. Haleluya, haleluya. Irongera ivugurura isezerano, mwongere musezerane isezerano ry'amahoro. Irangije imaze kwivuga, ivuze nuko yitwa ko ari inyambabazi. Imana ishimwe. Ndifite kugira neza kwinshi. Imana yiteguye kukugira neza. Ineza iri mu Mana, ineza iri mu Mana, nta handi wayikura. Muri yo harimo ibyiringiro. Mureke tuyizere, tuyiringire. Abavuye mu bihe mwongere mugaruke, abataraza ngo bamenye Imana irimo iravuga ngo ndi Uwiteka, ndi Uwiteka, kandi ifite imbabazi. Haleluya, haleluya. Yemwe abanyumva, yemwe abanteze amatwi, Yesu afite imbabazi, Uwiteka afite imbabazi, kandi agutegeye ibiganza. Arashaka kuzana ibyo bisate, arashaka kuzana uwo mutima, arashaka kongera ngo mwongere musezerane. Ibyo ababyeyi bataguhaye, ibyo inshuti zitaguhaye, Uwiteka arahari ngo akumare intimba. Aleluya. Uwiteka arahari ngo yongere musinyane isezerano, kandi isezerano ry'amahoro. Mvugira uti amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ije kuganira na Mose yamubwiye andi magambo. Imaze kwivuga, imaze kuvuga igitinyiro cyayo, imaze kuvuga uko iri, irangije iramubwira ngo ariko kuri uyu murongo twasomye ngo ujye witonda, witondere icyo ngutegetse. Umva abantu b'Imana munteze amatwi, nta handi ibisubizo byacu bizava ni uko tuzitondera amategeko n'ibyo Imana yatubwiye n'amabwiriza yose yaje hejuru y'ayo mategeko. Nibwo tuzumva, nibwo tuzakira imigisha Imana yatwiteguriye. Iramubwira ngo witonde, ubu nugera muri icyo gihugu ntuzasezerane n'abantu baho. Kuki umaze gusezerana n'abapagani? Kuki mumaze kwivanga n'isi? Imana yatubwiye ngo witonde, ntuzasezerane n'abisezerano n'ubu bwoko yaburondeye bwari buri muri iki gihugu, Abamoni, Abahivi, Abayebusi n'abandi, kuko bari bafite izindi mana basenga, bari bafite ibigirwamana biringiye. Imana imuha condition, yamubwira ati mwirire abantu, muzirinde nimugerayo mutazivanga, mutazasezerana nabo amasezerano. Imana itugirire neza, Imana idusure, kuko bafite imana basenga. Wowe kuki umaze kwivanga? Kuki umaze kwivanga n'amahanga? Kuki umaze kwivanga? Imico yawe yari ukugira neza, imico yawe yari ukwitonda, waririndaga, ariko umaze kwivanga n'ab'isi. Nyine ubwo iyo musangira uravuga ati rero, bakanakubwira bati rero umuntu atanyweye nk'aka keza, aka gashyushye, aka k'abagabo, nta jambo wagera mu rugo, umugore yagusuzugura. Nuko niwe bagutoje kunywa ibyo utanywaga, none warandavuye, wasubiye ku nzoga, wasubiye mu busambanyi, wasubiye mu magambo, wasubiye mu nzangano. Imana irababuza ngo mwe kwivanga n'andi mahanga. Ndababwiye mwongere mugaruke. Mugaruke ku isoko, mwongere musezerane n'Imana isezerano. Haleluya, haleluya! Imana ashaka ko muvanguka, wakwivanga n'abo basenga izindi mana. Imana itugirire neza. Hanze aho abantu bafite izo basenga, baranakoresha ibirori, bakabanza bagatongera. Buriya Pawulo niwe wanditse, aravuga ati: "Byezwa n'ijambo ry'Imana no gusenga." Baba bazitongereye, baba bakoze ibishoboka byose, n'izo tujya mu bukwe baba bazitekesheje byeri n'inzoga n'ibindi, ibyo byose. Ariko reka mbabwire, bakozi b'Imana, mwaretse tukavanguka, mwaretse tukavanguka, ukajya usobanukirwa, ukamenya icyo urya, ukamenya icyo unywa, ukamenya akaribwa n'akataribwa. Imana itugirire neza. Mwaratinyutse mwivanga n'amahanga, waratinyutse, za nshuti zawe wari ufite kera ziraguhamagara, ukajya kwitabira hanze aho umugore atumva, aho umugabo atumva, kugira ngo mupange ukuntu muriza kubigenza, aho muza guhurira kugira ngo mukore ibyaha. Garukiraho, garukiraho! Imana yashaka ko mwongera mugasezerana isezerano, kandi isezerano ry'amahoro. Imana ishimwe. Wirinde ntuzasezerane isezerano na bene igihugu ujyamo, rye kuba umutego hagati muri mwe. Kuki mutezwe? Uyu mutego ntabwo ureba ko uyu mutego wagushibukanye n'abatarawugwamo? Dore muri ku rwobo rwawo. Ariko imbabazi z'Imana ziriho, niyo mpamvu Imana yivuze ngo: "Ndi umunyembabazi, ngumana imbabazi kandi ninda kurakara." Imana ishimwe. Ngo ahubwo muzasenye ibicaniro, muzasenye ibicaniro, musenye ibyo bigirwamana. Imana iradutuma ngo dusenye ibi bigirwamana. Haleluya! Ndabyibuka, Imana yagiye idukoresha imirimo ikomeye, Imana yagiye idukoresha iby'ubutwari. Hari umunsi umwe twigeze kujya ahantu baduhamagara, umukristo wari ukijijwe aravuga ati: "Ariko iwanjye hari Imana twasengaga, hari, ngwino ujya kureba." Twaragiye turumirwa. Uzi ibintu biba mu mazu? Hari agacuma gafite iminwa ibiri gutya, hari utubindi, hari iki, za nyabingizi. Abo twajyanye ntabwo mpavuze, ariko murabyibuka. Hanyuma turagenda tumenagura izo nyabingi, tumenagura abo badayimoni, hanyuma umuryango urabahoka, abantu baraki. Mu ngo zawe, mu rugo rw'iwawe, hariya harimo iki? Hariya harimo iki? Kariya kazu, hariya hantu harimo iki? Benshi bubakiye kuri za nyabingi, abandi bubakiye ku tuntu. Imana itugirire neza. Musenye, nimugerayo muzasenye. Natwe Imana yaduhaye igihugu, igihe iduha igihugu cyiza cy'u Rwanda, iratubwira ati: "Mwubahe igihugu, muzanyubahe, ntimuzivange n'amahanga, ntimuzakore ibyangwa n'amaso yanjye, ntimuziyanduze." Imana irakitugabiza. Bamwe barapfuye ubareba, wowe urasigara, nanjye ndasigara. Imana itugabiza igihugu ngo tugihindure, kandi yaduhaye umugisha, iratwubakira, iduha amamodoka, iduha ibyo twifuza. Ariko Imana iratubwira ngo muzasenye ibigirwamana. None abantu bamwe barabisenga, abandi barabishyigikiye, abandi murabigendana, abandi mubyambariraho. Musenye ibigirwamana. Ijambo ryabwiye Mose ngo: "Nimugerayo muzasenye ibigirwamana, nimusenye ibigirwamana." Banyamasengesho, muze dufatanye gusenga, dufate umwanya twirukana ibigirwamana, ko hari abantu biringiye izindi mana, biringiye imbaraga zabo, abandi bajya kuzicisha, abandi murazifite, murazicariye. Ariko Uwiteka Imana yo mu ijuru ifuha, ni ku ijambo ryatubwiye ngo Imana yacu irafuha, irimo iravuga ngo: "Musenye, musenye ibyo bigirwamana, kandi nimumara kubisenya nanjye nzaba Imana yanyu, nanjye nzabakorera ikintu gitangaje, amahanga yose azabatangarira." Nagira ngo mbabwire, nimuze tugaruke ku bihe. Banyamasengesho, bakozi b'Imana, bashumba, mushumbye itorero, mwongere mugaruke mu mwanya hahandi mubwiriza ijambo ry'Imana, rikagera mu mitima, rigatsinda, rikamenagura, hanyuma Imana ikongera ikandika ku mitima. Imana itugirire neza. Mugaruke mu mwanya wahamagariwe, murawuzi. Imana ikubwira ngo uzaba pasiteri, ntubyibuka? None urayihemukiye. Imana ikubwira ngo uzaba umushumba, none warayihemukiye. Imana warayihemukiye. Imana itugirire neza. Kuki muhemutse? Kuki mutumye Imana irakara? Kuki mutumye Imana irakara? Ni ukubera iki? Ni ukubera iki? Ndabahamagaye, tugiye kwinjira mu gihe cyo gutekereza ku rupfu rw'Umwami wacu no kuzuka kwe, igihe cy'igisibo cyo kwiyiriza ubusa. Mureke twiyirize ubusa, turire, tuboroge, abantu bongere bagaruke, Imana yandike ku mitima yacu ijambo rizima nk'iryo yari yaratanze mbere. Haleluya, amen. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ongera wibuke ibihe byawe. Urabizi, wajya guhinga, ugahinga wuzuye Umwuka Wera. Wajyaga uza mu murimo w'Imana, ukaza muri korari, Imana ikaguha indirimbo, ukazihimba, ukazihimba uri mu murima, ukazihimba uri mu nzira, wuzuye Umwuka w'Imana. Ariko si izo muhimba ni bwoko ki? Izo turi guhimba ni bwoko ki? Imana itugire neza. Nizo gucyurira na bagenzi bawe, ugacyurira undi, na za zindi nyine uba utazi n'ubwoko bwazo. Ariko mwongere tugaruke, Umwuka w'Imana yongere azane ibihimbano by'umwuka, twuzure Umwuka Wera, kandi twongere tugaruke mu bihe tunezeze iyaduhamagaye. Imana ishimwe. Nyemerera, wowe wumvise iri jambo, ukumva ibihe byawe byaragabanutse, ukumva hari amasezerano yawe atakaye, ukumva hari ibisate byamenetse, ukumva hari ibyawe byangiritse, pfukama aho uri, waba uri mu nzu, waba uri utwaye, aho waba uri, izerere muri iri jambo, wongere ubwire Imana ngo: "Ndongeye ndagarutse, nanjye numvise kuri umunyamazi, nanjye nongeye kumva kuri Imana ifuha, kandi hari ibyo ashenye, kandi ndashaka ko wubaka ubwami bwawe mu mutima wanjye." Niba wizereye muri iri jambo, vuga utyo dusenge. Kandi bakozi b'Imana, abandi bizeye ko tugomba kugarura ibihe byo gusenga no kwiyiriza ubusa, namwe mumfashe wongere utere izo ntambwe, winjire mu bihe byo gusenga no kongera kumva ko hari ubutabazi bw'Imana. Ariko Imana iratubwira ngo nimugerayo, nimugera muri izo ngo zanyu mwasengeye, nimugera mu kazi mwasabye, muzasenye ibigirwamana. Uzasenya ibigirwamana. Numara kubona ya modoka, uzayitwara usenya ibigirwamana, usenyera Satani, kuko Imana yagusezeranije ibyiza, ntabwo ari ibibi. Mureke tuyubahe kandi tuyigarukire, nayo iratugarukira. Twakire neza ijambo ry'Imana, dusenga Imana. Uwiteka, urahambaye, urakomeye cyane, kandi usumba ibigirwamana byose. Ikuzimu hari mu kuboko kwawe, impinga z'imisozi nazo ni izawe, inyanja ni iyawe, ni wowe wayiremye, kandi intoki zawe nizo zabumbye ubutaka. Natwe turakuramya, tuguciriye bugufi, dutsinzwe n'ijambo ryawe, aho twamenye ibisate by'amategeko, amategeko yawe tukayakandagira, ntitwumvire ijwi ryawe, ntitube mu mwanya tw'uko twagombaga kubamo, ntidusenge uko bikwiriye. Turagarutse Mana, uko wagarutse kuri Mose ukamubwira kongera akabaza ibisate, ukongera ukandika kuri ibyo bisate amategeko, niko dusabye ngo wandike amategeko yawe mu mitima yacu. Ijambo ritubwira ngo Abafarisayo barayambaraga, bakayambara inyuma, ariko imbere nta birimo. Ndasenze Mana, kugira ngo abantu bambaye amategeko, abantu tuyavugisha umunwa, ariko twarayakandagiye, ariko twarakandagiye ijambo ryawe, ariko twarasenze ibigirwamana, twarasambanye, twarakoze ibizira, twarabaye abasinzi, twaribonye, twagiye mu nsangano, turakwinginze, mwongere utugarukeho, wongere utubabarire, wongere wandike ijambo ryawe mu mitima yacu. Abumvise ijambo ryawe, ongere ubasure, ubagarure mu bihe, ubuzuze Umwuka Wera. Urakoze Mana, turagushimiye, dusenze dushima kubidukoreye, mu izina rya Yesu Kirisiti Umwami wacu, amen. Mugubwe neza, nshuti zanjye. Imana ibahe umugisha, Imana ibarinde, ndabakunda. Mukore subscribe kuri M Fortune. Nubona iryo jambo rigufashije, ukumva hari undi ryafasha, ntago ndakwinginga kugira ngo urifashishe abandi, ubutumwa bwiza bugere kure. Murabizi ko hari n'aho bafungiye insengero, umuntu agahita yidekuraja, akumva ntiyajya mu rusengero. Benshi muba muri kuri YouTube, ujya ugenda ujyeho ukande subscribe, ukore share, ukore comment, ukore like, utwereke ko turi kumwe. Mugubwe neza, amahoro y'Imana abane nawe.